Njyewe nahoze mvuga Tom Close ni umudogiteri akaba n'umuhanzi, ibyo bintu mwabikomeye amashyi. Njyewe nakuze mfite inzozi, n'ubu ziracyari inzozi zo kuba dogiteri. Ninkura nshobora kuba we nta gihindutse. Ndi umwana wizunguza umutwe. Uyu muntu ari kubona 2-3 yaratoye akagira ngo turangana, njyewe ntago nari mpari. Ntago ndi umwana. Nari ndi kubabwira ibintu bya Nyarugunga, ejo bundi twasuye ibitaro bya Kanombe. Nk'abantu bahagarariye urubyiruko tugerayo, ibitaro bya Kanombe biri seriye. Ibitaro ujya kureba muganga uciye ku musirikare. Hey! Ari ukuntu akubaza ngo ugiyeyo ukahita ukira, ngo njyewe n'ubundi ndi kumva ameze neza. Ubundi hari ahantu bakashyize irondo, usanga umutipe uhagaze ati wowe kuje none aha ngaha ufite transferi n'ibiki, ufite transferi, uretse nsome ndabona byanditseho uje kureba muganga witwa nde, akabona biragucanze. Abasirikare bafite ukuntu nyine bari seriye, biri seriye. I Kanombe njyewe nyamubabwira muganga hari umuhanda irondo ridacamo ngo abasirikare bataryaka ibyangombwa, kandi bose ari inzego z'umutekano. Mwana irondo wakwiri kujya muri wa muhanda ngo reka tukireke kirahura n'abasirikare, ko gishobora kubacika akaba ari twe bafata. Ni ukuvuga ngo i Kanombe twasuye ibitaro, baduha umudogiteri wo kutubwira ibice bigize ibitaro. Abaganga baba barize koko, wumve ngo yanadupicinzeho parikingi. Ngaha ngaha ni parikingi, ngo umurwayi yaje ngo ziriya ni iz'abaganga, ngo izi ni iz'abakiriya, nako ni iz'abarwayi. Tuba tugeze muri irijanse, ngaha ni muri irijanse, umuntu ufite ikibazo inkomere, umuntu ukiza ako kanya ni muri irijanse tumwakirira, tukamenya ngo arajya mu kihe cyumba bitewe n'ikibazo afite. Tuba tugeze ahantu bita nimba ni pediatri, ni pediatri, we kujya urwara cyane urahazi, ni muri bahita pediatri, pediatri bavura iki harya? Aha, aha ngaha ubwo harimo n'abana, ngira ngo murabibona ntabwo tubisubiramo. Aba ni abana, navuze uyu ni umusirikare ni umuganga, nimukomeza gusakuza ndaceceka. Aha rero tugeze ni mu ibagiro, ndavuga ati ye none si ibagiro, no kwa muganga ni ibagiro. Ati umuntu ufite ikibazo ushaka tugiye kubaga ni aha ngaha aza. Hariya ni mu mvune, umuntu wagize ikibazo cy'uko yavunitse bashyizeho sima ajya muri, murabona ko abantu bahariya bose bafite amasima. Igice cyantunguye ni moruge, twagezemo numva ka kajagarara kagabanyije. Ngaha ngaha ni ahaza baruhutse. Aha ngaha murabona ko baruhutse. Hase muga bitambaza ikibazo uri kugira ngo utabasakuriza, ako ibibazo basakurije bakaguteza ingaru wangu. Nawe ari abajama bacuruza amaserikeyi, uzi uko acaye imodoka ajya kubona arakubwira ngo uriya mugabo ni umukiriya wanjye, nta weekend yashira ataje hano. Uriya mugabo ko yagowe. Ni ukuvuga ngo ngewe nababwiye ngo ndi umushakashatsi. Hari n'ubushakashatsi nagiye nkora, n'ubu Sina Gerard agiye kumpa akazi mu bikomera amashyi. Sina Gerard agiye kumpa akazi kubera ibintu navuze nikinira, birangira bibaye seriye. Urabona Sina Gerard agira ingurube, ingurube zirirwa zicurangirwa umunsi wose, mu gitondo n'indirimbo zawe urakeye, ujya kumva mu kiraro n'abajama ngo Adera Mukasine ni umukobwa wa Stanisira, yasomye wisi cyarayisinda ayicuruye ramucuranura pamparara. Ukabona ingurube zimeze neza zirabyutse mu gitondo, indirimbo zisanzwe. Ni ukuvuga ngo mu masaha ya saa saba aba ari indirimbo z'abaraperi, ujya kumvamo za Bulldog, buriya Bulldog namo ukabona abyibushye, indirimbo ze zibyibushya n'ingurube. Urabona business zanjye n'izi niga none hatajyamo business zanjye, ukumva ingurube ngo oh no. Njye umushinga wanjye wari ukugenda nkabwira Sina Gerard nimba izi ngurube zibyibushywa n'indirimbo zirimo z'aba DJ, kuko afite aba DJ ahemba n'uyu mujama wa DJ ingurube namurokirise mu kira, ndavuga ati ibaze uhaye aba bahanzi akazi ugatumira Bruce Melody ngo aze aririmbire ingurube zawe, reba ukuntu angana, ni gute zitabyibuka? Kuko mu Rwanda iyo umuntu yateye imbere ntabwo babirebera kuri Ngo indirimbo ukuntu isa, iyo yabyibushye ati karaje. Uzi kubona Bruce Melody mu kiraro rero udakunda amafaranga, nako ntabwo ari ukuyakunda, akorera amafaranga, ntabwo yayanga. Sina Gerard nawe afite iki? Aramwishyuye Melody na Coach Gael na Kenny, aba VIP bose bagiye kwa Sina Gerard. Stage ni iyihe? Ni iyi ngiyi. Ingurube ni izi zonyine ziri aha, hari izindi ziri hano ku ruhande nazo muzongere mu zindi. Ubwo abashumba bakoranyeho ngo mani icyuho araza, Melody agahita azamuka agira energy za danger, no akaza mu ngurube n'abashumba baza ngo cyuhu, bisaba kwijijisha cyangwa se kwirengagiza kutabona ko tuberanye uruyuki kururabo nk'urumuri mu mwijima, uko niko tuberanye. Ndakubona ngahinduka mu maso yawe nkibona, simbona aho dutaniye, uri inshuti magara kandi biragaragara. Katubone ingurube kwa nakuzamura amaboko zose zimeze gutya. Ese ninde watinyuka ngambwire ko tutaberanye babe? Amashyi menshi cyane ku ba VIP. Ukinga hongera inyana.